afite kwizera icyo umurongo uri kubwira umuntu nuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranwa n'ubwiza buzahishurira. Intwaro ya mbere yitwa kwizera, iya kabiri yitwa gusenga. Ndasoma muri Matayo, Yesu abwira abigishwa arabwira ati nuko musenge kugira ngo mutajya mu nkosha. Ya gatatu yitwa kugira kwizera, gusenga, kwihangana. Abaroma 8:18. Noneho uyu murongo utubwiye ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugiranwa n'ubwiza buzahishurira. Baza kwibaza iyo mibabaro ni ubwiza bwo tuzahishurirwa bwo umeze bute? Twari igihe tujya tubaho tutazi ubwo bwiza tuzahishurirwa uko bumeze, tugasa naho tubugabanije bukajya hasi. Imibabaro turi guhura nayo ikaruta ubwo bwiza bw'ibyo tuzahishurira. Na tutari kujyana. Noneho muri iki gitabo cya Yakobo, igice cya mbere tugiye kwibaza iyo mibabaro iteye ite. Bibiliya yitubwiraho iki? Yakobo igice cyaho cya mbere harimo aya magambo agira ati magere. Igitabo cya Yakobo igice cya mbere harimo aya magambo. Yakobo rimwe umurongo ndumva ari uwa kabiri, ariko ndaza kujya nsimbuka kugira ngo tujyane. Yakobo rimwe umurongo wa kabiri haranditse ngo bene data mwemere yuko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Mwana agira ibye, umubyeyi w'umugore agira ibye, umugabo agira ibye bimugerageza, umusore agira ibimugerageza, umukobwa agira ibimugerageza. Niyo mpamvu Bibiliya ivuze ngo ibibagwa gitumo bibagerageza bitari bimwe. Hari ufite ikigeragezo cy'abana batari kumwumvira, undi afite icy'inzara. Hari ufite icyo kurwaza, bose bahurije igeragezo. Imibabaro ntabwo ari imwe. Umurongo wo hepfo wo wa 12, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Bavuze bangahe? Numwe. Ntabwo noneho ari benshi, ntabwo ari kukubwira ngo hahirwa bihanganiye. Buri muntu wese azahura n'ibimugerageza biri rusange, ariko bitari bimwe. Abantu bose bazageragezwa muri rusange, ariko bageragezwa ibigenje bitandukanye. Rero ntabwo ari kukubwira kubera ko ufite ibibazo bitandukanye hahirwa uwihanganira ibimugerageza ku giti cye. Ntitwumve ngo uriya murongo uvuga ibigeragezo uko ari rusange buri muntu ajya atoraguramo ibye. Ubwo nituba turi kwiga wumva ibyawe, nurangiza ubwirwa uriya murongo uvuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Hepfo kuri uwo murongo ndakomeza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeraniye abayikunda. Nagira ate? Azemerwa byagenze bite? Yihanganye. Murakoze. Nageragezwa akihangana azemerwa. Namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Bwana musubiremo kugira ngo numve ko turi kujyana. Intwaro yo gutsinda ibitugerageza. Umuntu ufite igitabo cy'umurimo mu Kirisitu aza kukintiza, kugira ngo mwumve intambara abantu benshi bahura nazo zitandukanye.
hariya ndi kubona cyabonetse. Uyu murongo nshaka kugira ngo mwumve intambara buri muntu wese ajya ahura nazo ko zitandukanye n'iz'undi. Muri iki gitabo cy'umurimo w'umukirisito hari amagambo nshaka kugira ngo nsome. Ni paje ya 231. Akagengo kavuga ngo icyo kwibukwa. Haranditse ati mu mibanire yacu n'abandi tugomba guhora twibuka ko mu mibereho ya buri muntu harimo amabanga ahishwa amaso y'abapfu. Imibanire yacu twese y'umuntu n'undi, mu mibereho ye harimo amabanga agenje ahishwa amaso y'abantu bapfa. Hepfo mu bwenge bw'abantu hari amateka ateye agahinda mu buryo bwimbitse arinda mu ifuhe ry'amaso y'umunyamatsiko. Mu bwenge bw'uwo muntu hari ibintu bibitsemo by'umwijima birindamo amaso y'iki umunyamatsiko kugira ngo Satani adashaka, birindanwa ifuhe. Imana ikabirinda. Mu gitabo cyitwa Universe and Spirit, ntabwo nibuka paje, hari amagambo avuga ngo Imana ijya inyereka ko ndi mubi n'umunyabyaha wo kurimbuka, ngo ikabihisha abandi bakabona ndi mwiza. So wowe ukaba wabonye uri uwo gupfa, ubugingo buhoraho ntabwo ufite, ariko ikabihisha abandi, ikabirindana ifuhe, igakomeza ikakugirira ibanga, abandi bakabona nta marayika mwiza, nta muntu ukwiriye ijuru nkawe. Hepfo muri yo harimo intambara zishaririye. Muri yo